umunsi w'imperuka w'abatutsi bari barimo ahangaha n'abasa nabo ugeze ahangaha ngo hari hakinze ndavuga ngo kuko jye nahageze hashize ibyumweru bibiri bamaze kwicwa ariko twasanze ahangaha urugi nk'uko murubona rwari rufite giriyaje cyangwa se n'icyo ngiki hose baraje rero barabica kuri iyo tariki igeze babasangamo bari bamaze kwikingirana bamaze kugeramo murabona ingufuri yakoreshwaga icyo gihe uko byabagendekeye binjiye bayiciye kugira ngo rero bageremo ibyahise bikurikiraho ni bya bindi twaberetse uko amabati yari ameze siko akimeze uko inkuta zari zimeze ukigera muri tubibona nk'uko twagiye tubibasobanurira abari ahangaha bahuye n'ibibazo byinshi iyicwa bibazo n'ahangaha niko byagenze nuko ntibakinzeho ariko ikimenyetso yenda nuko ikimenyetso nuko yenda mwarebera n'ahangaha izi zose aya yose n'amasasi yarashwe ahangaha bagerageza gukumira abasohokaga byibura ngo bahunge cyangwa bamaze kuhagera nitwa Gasigwa Leopold nkaba ndi umuhanzi muri filime mu bijyanye na filime ubuhanzi bwanjye nahisemo gutangirira kuri filime documentaire cyangwa se filime mpamo impamvu nahisemo gukora iyo filime cyangwa kujya muri industry y'iyo filime izo filime ni uko izo filime ari ukuri icyo zivuga ukirebye ntabwo asubiramo ngo yibaze ngo ibi byarabaye cyangwa ntibyabaye kuko biba ari ukuri aha rero mpagaze ku rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 rwa Nyamata impamvu mpahagaze mu buryo mu mpamvu ebyiri icya mbere mpahagaze nk'umwe mu biyemeje kugaragaza ukuri kuri jenoside yakorewe abatutsi ukuri rero kwa ahangaha nzi mpazi ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatanu 1994 nari mfite imyaka mike cyane y'amavuko nari umwana nari mfite imyaka 15 itari yuzuye buraho amezi atandatu hanyuma mbona ibyahakorewe muri icyo gihe bituma mfata gahunda yo kuzagira icyo mbivugaho kugira ngo abazaza abana b'uyu munsi imyaka iri imbere ingoma ibihumbi bazamenye ibyakorewe ahangaha mu gihe hicwaga abatutsi n'abasa nabo mu gihe cya jenoside yabakorerwaga mu 1994 indi mpamvu ya kabiri rero mpahagaze nifuza kugira ngo nyine nk'uko nari maze kubibabwira nifuza kugira ngo abana batoya by'umwihariko bazamenye ibyakorewe ahangaha muri rusange no mu gihugu hose icyo bizabafasha kwirinda ikibi n'igisa nacyo cyose kwirinda ibinyoma bagiye bahabwa n'ababyeyi babo kuko icyatumye jenoside yakorewe abatutsi iba igashyirwa mu bikorwa ikagera ku ntego nubwo itazigezeho 100% nuko ababyeyi bakomoka muri ya miryango yiyumvaga yibonamo nk'abahutu ushobora kuvuga ko bari intagondwa sinange ubivuze kuko niko bivugiraga cyangwa se abaheza nguni cyangwa se aba extremiste nk'uko mu gifaransa babivuga bagiye bategurwa n'ababyeyi babo ni ukuvuga ngo abo bana ari abakoze jenoside ni ukuvuga nk'aba bagosora Theoneste Colonel 1993 mu mishyikirano ya Arusha we yivugiye ko aje mu Rwanda gutegura imperuka ni ukuvuga ko bagosora rero amateka agaragaza ko yavutse muri za 1962 ariho yamenye ubwenge cyangwa ariho yabyirutse ntabwo ari initiative cyangwa ari igitekerezo cye ahubwo ni uko yagiye akurira muri iyo n'abandi bose bakoze jenoside barimo Bahabyarimana perezida wa repubulika wayoboye repubulika ya kabiri abo bose bakuriye muri iyo mudu cyangwa muri ibyo bitekerezo
byo kumva ko bagomba kubaho bonyine ku mpamvu z'uko ari ibitekerezo byagendaga bihererekanwa mu miryango. Dufite amahirwe rero yuko uyu munsi wa none kuri itariki ya karindwi z'ukwezi kwa karindwi ibihumbi 2012 ku nshuro ya 18 twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, ntabwo leta dufite leta y'ubumwe idukangurira inzangano, ahubwo idukangurira kubana tukibukira ku mateka ariko twubaka ejo hazaza. Ugeze aha ngaha kuri urwibutso rwa Nyamata rwahoze ari Kiliziya, abantu bahungiyemo bizeye amaciro, ugasanga hakinze bimeze gusa, wagira ngo uru rugi ni urwari ruriho icyo gihe. Ariko ntabwo ariko kuri, reka tubereke urwari ruriho uko b'Abahutu b'Abahezanguni nahoze mbabwira, cyangwa muzagenda munamenye cyangwa mwanamenye ibyo bakoze. Umunsi w'imperuka w'Abatutsi barimo aha ngaha n'abasa nabo ugeze aha ngaha ngo hari hakinze, ndavuga ngo kuko gena hageze hashize ibyumweru bibiri bamaze kwicwa, ariko twasanze aha ngaha urugi nk'uko murubona rwari rufite giriyaje cyangwa se n'ikindi hose. Baraje rero barabica kuri iyo tariki igeze, babasangamo bari bamaze kwikingirana, bamaze kugeramo, murabona ingufuri yakoreshwaga icyo gihe uko byabagendekeye, binjiye bayiciye kugira ngo rero bageremo. Ibyahise bikurikiraho ni bya bindi twaberetse, uko amabati yari ameze, siko akimeze, uko inkuta zari zimeze, ukigera muri tubibona nk'uko twagiye tubibasobanurira. Abari aha ngaha bahuye n'ibibazo byinshi iyicwarubozo, n'aha ngaha niko byagenze n'uko ntibakinzeho. Ariko ikimenyetso yenda nuko yenda mwarebera n'aha ngaha, izi zose yose n'amasasi yarashwe aha ngaha, bagerageza gukumira abasohokaga byibura ngo bahunge cyangwa bamaze kuhagera. Ukuri kwabyo rero ni uko abashakashatsi cyangwa n'inshuti abaharanira ko Jenoside yakorewe Abatutsi itazongera kugira ahandi ku ofisi, ni uko bajya baza bakareba n'ibimenyetso byose ngaha ngaha, kuko aya ni amasasu grenade mwazibonye uko byari bimeze imbere. So turakangurira abana batoya nk'uko twabivuze, abacitse ku icumu babaho ku bwabo, bakabaho no ku miryango n'uruhare rw'imiryango yabo itakiriho, n'abana iyo biyumva cyangwa bakomoka mu miryango yahoze ari iy'abahutu intagondwa bakoze Jenoside, bakwiye kubaho ku bwabo, bakabaho no ku bw'imiryango yabo yabuze ubumuntu. Aha ngaha turi rero ni ku rwibutso rwa Nyamata, urwibutso rwashyiriweho kwibuka Jenoside kugira ngo rufashe kugaragaza amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi, by'umwihariko muri aka karere ka Bugesera kahoze ari komine Kanzenze. Aha amazi kuva ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatanu 1994 mazi rero atariho mvuka, nahageze mvuye mu gihugu cy'u Burundi aho nari narahungiye Jenoside yakorewe Abatutsi muri uko kwezi kwa kane, kuva ku itariki 22 z'ukwezi kwa kane 94. Mu kugaruka rero nagarutse muri aka karere vuba, kuko nahaje atari uko nje gutembera, ahubwo nuko nari ntahutse mu gihe ingabo zahoze ari za RPF Inkotanyi zari zikimara kuhafata kuhabohoza, zimaze guhagarika Jenoside yakorerwaga muri aka gace, zigifite akazi gakomeye ko gufata no kubohoza n'igihugu muri rusange. Aho Jenoside yari gikomeza ni ukuvuga za Butare, za Kigali, umurwa mukuru hari hatarabohozwa, abikabwayi bapangirwaga kwicwa, amakuru twahabwaga n'abasirikare bari bafite mu nshingano icyo gikorwa cyo guhagarika Jenoside ari nabo bari bafite ingufu, twabwirwaga ko habura iminsi mike ngo babica. Ariko nk'uko byagaragaye, umunsi wo kwica ari Kabgayi, nubwo atari byo nashakaga kuvuga,
ni nawo munsi FPR inkotanyi n'ingabo zayo bari bamaze kuhagera. Ibyo rero bikaba ari ubutwari bw'ingabo ku ruhande rumwe umuntu atazibagirwa. Ingabo zari zitwa akazi katoroshye, tukatiro dukora ibishoboka byose rero ngo ayo mateka tuyabumbatire. Aha rero muri iki gihuru mubona muri ibi biti hari harimo ikirunga cyangwa se umusozi wari ufite metero nka 12 yongereranyije, mbona wari ufite nka metero 12 z'ubuhagarike. Noneho nahageze izuba ritangiye kujya riva, imvura, ibihe by'imvura byari bitangiye gushira, imvura yari imaze gukamuka mu kirere no mu butaka yari imaze kuhakamuka yari yaragezemo. Ariko icyo kirunga cyari kigizwe n'ibitaka gusa, mutagira ngo wenda ni ikirunga bari bahanze nyaburanga cyangwa se cyahavukiye icyo nakwita umwimerere. Cyari ikirunga kigizwe n'imibiri y'abatutsi bari bariciwe muri iyo kiliziya, kiliziya gatolika ya Nyamata, bari barahangaha. Noneho ko iminsi yashiraga, kubera ko abantu bari batangiye kujya babora, bari baratangiye kubora, amazi yabavagamo, ni ukuvuga ya maraso n'ibice byose bitaka byaratotaga, bari kubona ukabona biriho biramanuka nk'umuvu. Noneho kubera ko rero byamanukanaga kenshi n'umubiri, wasangaga imibiri yarivanze n'ibitaka n'imisatsi, wajya kubona ukabona hasigaye hanamye amagufwa, tuvuge muri iryo jambo nk'uko byagaragaraga. Amagufwa rero ugasanga aranamye, ukabona bimeze nka kwa kuntu abahinga ibijumba bo barabizi, nk'iyo ubutaka bwashize ku migozi cyangwa ku ibimba, ujya kubona ukabona ibijumba birasamye cyangwa se ntibyasamye kuko nta mwobo bigira, ahubwo ukabona donko biragaragara byashashe ibimba. Ibyo navugaga rero gukora ubushakashatsi iyo bitenze hari ibimenyetso bimwe na bimwe bigenda byibagirana. Ahangaha kuri aya matariki nahoze mbabwira, ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatanu 1994, iyi kiliziya niho washoboraga kuza ngo winjiremo ubashe kurenga hano mpagaze. Warazaga, ikintu cya mbere wasanganirwaga nacyo wabaga ari umunuko, ni ukuvuga impumuro mbi. Biragoye kuvuga umunuko kubawe cyangwa kubuha agaciro ku muntu wateshejwe icyubahiro, ariko ukuri kwabyo murabyumva, hoteli cyangwa impumuro yari iri muri iyi kiliziya. Iyo winjiraga rero ikintu wahuraga nacyo muri iyi kiliziya, ubu yahindutse urwibutso, yahinduye urwibutso na Leta y'u Rwanda, kuko kiliziya gatolika yo byarananiye kugarida cyangwa kurinda abantu bari barimo. Aha wabonaga amaraso hano, ukinjira aha wahitaga ubona byibura nk'uko mureba hano kiliziya igiye icuramye cyangwa se harimo pante. Ntabwo nawe washoboraga kugera hariya kuri alitari cyangwa aho padiri aba ari, kubera ko habaga byibura harimo metero. Urumva hano niba warageraga kuri metero y'amaraso uvuye kuri fondasi kuri pavoma kugera ku gakuta, ni ukuvuga ko hari byageraga ari nka metero hafi ebyiri cyangwa imwe n'igice. Ubu rero uhageze ukabona iyi myambaro yambarwaga n'abatutsi cyangwa abazize jenoside yakorewe abatutsi bambuwe agaciro, ntabwo ushobora kubiba uburemere nk'ubwo uhageze icyo gihe yabibonanye. Ni ukuvuga ko nta ku bikuta aho muri bugende mubona, uko tugenda dutemberamo hano, ni ukuvuga ko hari amaraso uko imyaka yagiye ishira, ntari namenya gukora ubushakashatsi cyangwa ntari numva agaciro, ntari nagira n'ingufu zo kubika ibimenyetso bimwe na bimwe mu byo nabonye muri jenoside yakorewe abatutsi. Nyuma wagenda kubona aho amaraso yagiye avuvuka, nk'uko mubibona ni urukuta rw'amatafari. Uko iminsi yashiraga rero niko amaraso yagendaga avuvuka, icyo nakwita urukoko rw'amaraso. Ubu rero murabona ku nkuta cyangwa se ku bambasi nta maraso agihari, gusa uwashaka kureba gukora ubusesenguzi yareba ririya bati ni ukubera grenade cyangwa grenade. Ibisasu abarundi nabo babivuga neza ngo ni ibisasu ntezwe ntoki, nibyo byatoboye hariya. Tukinjiramo aha ngaha hajya n'abandi twari kumwe,
wasangaga harimo inyama zagiye zifata hari zazamuwe n'icyo twakwita fragmenti za grenade. Ku buryo rero birakwiye ko ntangiye ntinze gukora ubushakashatsi cyangwa kubika ibimenyetso kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko mpamya ko n'uzaza nyuma yanjye azadufasha, azafasha abazaza kugira ngo imyaka n'imyaka ingoma ibihumbi abantu batazibagirwa cyangwa batazayoberwa ko mu Kiliziya Gatolika icyo ari cyo cyose mu Rwanda nta Kiliziya n'imwe itaranyweye amaraso y'Abatutsi. Ubwo rero byaba bibabaje biramutse bimenyekanye nk'imyaka twe tuzaba tutakiriho hatamenyekanye ibyakorewe Abatutsi, by'umwihariko muri Kiliziya ya Nyamata. Ubu yahindutse urwibutso aho tuzajya twibukira abacu, aho tuzajya twibukira abazize uko bavutse. Ntekereza ko rero amasengesho bavugaga nyuma yo kwicwa gutya, ntabwo abantu bicwaga batasenze, buri umwe mu myemerere. Nanjye iyo nza kuba narishwe nari navuze menshi saba Imana, ariko ku bw'amahirwe Imana yarandinze. Ntabwo ari uko nari nkiranutse, cyane cyane ko nabishwe nta byaha bari bakoze. Abenshi nshobora kuvuga ko 98% bari inyangamugayo. Ibyo ni ibitekerezo, nta mibare nakoze, ariko nubwo bari kuba atari inyangamugayo ntabwo bari kuzira Jenoside. Aha rero ndashaka kumvikanisha ko ubutumwa cyane cyane cyangwa message ndayiha abana batoya bariho bavuka n'abazavuka n'abatari Abanyarwanda. Ibisobanuro tuzajya dutanga kenshi, ndavuga ku giti cyanjye, nzajya ngerageza kuvuga amagambo yakoreshwaga muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Kandi wasangaga mu Rwanda hose amenshi hose byari bihuje, usibye ko hari uduce usanga dufite umwihariko watwo, ariko ahenshi byari bihuje. Mugiye nko mu majyepfo Jenoside yakorewe Abatutsi, aho nari ndi muri paruwasi ya Kiliziya Gatolika aho bita Karama, baravugaga bati umwana w'umuhungu ntabacike, uwize ntabacike, kandi muteme mutaba. Hanyuma bakavuga bati nta mpongano y'umwanzi, bari barabyise bwa buriri, babaga barashyizemo imisumari ya 15 nk'uko nagiye mbigarukaho mu bushakashatsi nagiye nkora. Ibyo rero ugasanga ni ibitekerezo by'abahutu b'intagondwa cyangwa abahezanguni. Uko niko kuri, uwabivuga ibitari uko akavuga ngo Jenoside yakozwe n'interahamwe, wapfobeje ingufu n'ubukana bwa Jenoside. Ni interahamwe nibyo zakoze Jenoside, ariko interahamwe yari groupe y'urubyiruko cyane cyane rwa MLND rwari rwaratojwe gushyira mu bikorwa iyo Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Ni ukuvuga yuko rero iyo baza kuba aribo bonyine, ni nabo bari bakomeye ngo mu gihugu mu kubanza imbere. Iyo baza kuba bonyine ntabwo byari kuba, ntabwo ubukana bwayo bwari kungana gutya, ahubwo ibitekerezo byabo byaje kwefiruwansa n'abandi bahutu bose. Iyo mvuze bose hari uwakumva ko ari bose nka gutyo, ariko ni umubare munini witabiriye Jenoside yakorewe Abatutsi b'Abahutu mu bayikoze. Tugiye no mu mibare ku bayize, bavuga yuko aho umubare munini ugeze, umubare muto wiburizwamo, ariko Abahutu bakoze Jenoside bo ni benshi, ni benshi bidasubirwaho. Uvuze rero ko ari interahamwe uba upfobeje. Aha rero ndashaka kugira ngo mbasobanurire ibyabaye, ibyo nasanze hano, kuko biba sinari mpari, ibyo nasanze hano mu byumweru bibiri bya mbere by'ukwezi kwa gatanu, byari ibintu bikiri bishyashya, ku buryo na nyuma yanjye uzaza ashobora kuzasanga yenda n'iyi myenda idahari. Nubwo mu bigaragara icyizere tugifite yuko urwibutso ruzagumaho, ariko ndagira ngo mbabimenyeshe nk'umuntu wahageze
mu byumweru bikeya no kuvuga bibiri cyangwa bitatu abatutsi baha bamaze kwicwa. Murakoze rero nizere ko ubutumwa bwanjye buzumvikana bukumvikanisha icyo nashatse kuvuga. Ndabwira abana batoya n'abandi bantu batabizi ku buryo abashaka gupfobya jenoside cyangwa se abashaka gucalenjinga cyangwa se kubeshyera abashakashatsi bagerageza kugaragaza uko jenoside yagenze, yakozwe, yateguwe, yashyizwe mu bikorwa, abo bose bashaka kugira ngo bagaragaze ko itakozwe. Aha ndavuga nk'abavuga double genocide cyangwa se genocide ebyiri, baba bashaka kuvuga iy'abatutsi n'iy'abahutu. Mujye munababaza ko genocide yakorewe abatutsi yateguwe kuva muri 59. Amateka mfite ni uko nk'amategeko 10 y'abahutu yashyizweho n'uwitwa Gitera muri 57 mu kwezi kwa 10 niba ntibeshya. No kuvuga ko washyize muri 59 mu kwezi kwa 7 je pense que naho ngaho. No kuvuga ko ayo ma ideology cyangwa se ibyo bitekerezo bya genocide byagiye bigeragezwa muri za 63 nyuma yo kubona ubwigenge. Ubwigenge bwaje kugera bwagize kubonwa na bamwe abandi bakirukanwa, ndavuga abatutsi birukanwa 63, 64, 7, 7, 7, 7, 7, 8. Inani na kabiri abatutsi birukanwe Bugande bakashyirwa mu nkambi iyo za Byumba, abandi bagahingishwa ibisheke bakicwa. 90 birageze 94 no biza aricyo nise genocide cyangwa se umuvuduko wa genocide. Ibyo byose byari ibimenyetso bitegura genocide yakorewe abatutsi muri 94. Ni ukuvuga yuko rero ahangaha icyo tugerageza kumvikanisha ni ukuvuga ko genocide yakorewe abatutsi yateguwe bidasubirwaho. Ababisanisha n'indege yari itwaye Perezida Habyarimana yahanuwe ku itariki 6 z'ukwezi kwa 4 1994. Abo baba bashaka gupfobya akenshi usanga ari abateguye bakanashyira mu bikorwa genocide cyangwa se abemfiriwashijwe abashyizwemo ibitekerezo n'abo ngabo bateguye genocide. Ni ukuvuga ko rero abo ngabo mujye munababaza uwateguye genocide y'abahutu, nubwo njye ntemera ko yabaye nta niyo nzi, uwayiteguye ama ideolojiya yabibye mu baturage hanyuma azatubwira n'uwayihagaritse niba yarakozwe. Kandi genocide aho zagiye zikorwa ku isi zose zigiye zifite abazihagaritse zikagira n'uko ziswe n'imiryango n'umuryango w'abibumbye ukayemera. Ni ukuvuga ko rero ibyo byose abana batoya nibo mbwira mwajya mubibabaza. Ikindi ni uko genocide yakorewe abatutsi mu byayiranze hari na genocide ari nayo giye mpa agaciro, nubwo nibi mbiha agaciro. Genocide giye mpa agaciro kurusha erema cyangwa se bimwe mu bigize genocide yakorewe abatutsi mpa agaciro, ni ukwica abantu mu buryo bw'imyigire, kubuza abatutsi kugera mu ishuri. Icyo nakwita genocide yateguwe n'aba intellectuel cyangwa se bo intellectuel yuvuze mu Kinyarwanda usanga ari umuntu ashobora no kuba ari intellectuel kandi atarageze mu ishuri, ahubwo ubumenyi bwo mu ishuri. Nko muri 73 bagerageje kwica abanyeshuri b'abatutsi bigaga muri kaminuza, wareba uburyo bagezemo nabwo ugasanga bwari uburyo bumeze nk'aho ari amahirwe atari amahirwe, babuzwa n'uko batari barize batari bafite ubumenyi, ahubwo ari amahirwe yo kuvuga ngo n'ubundi busanzwe umututsi ntiyaremerewe kwiga none yageze mu ishuri. Ibyo ni ukuvuga ko niyo mahirwe mvuga, kandi bari Abanyarwanda kimwe n'abandi. Iyo genocide rero yo mu mashuri yo mu bumenyi cyane cyane mu ishuri niyo nishobora kukwereka neza umugambi w'abahezanguni b'abahutu bari bafite wo kuzabuza umututsi n'usa nawe nk'uko bavugaga n'abahutu batavugaga rumwe n'abahutu b'intagondwa
yuko nabagombaga kwicwa so no kuvuga ko rero ndashaka kwinginga ukangurira abana batoya kugira ngo bazuba ku Rwanda ruzira maraso ayariyo yose kandi bazaje batanga n'ubutumwa ku isi mu bihugu bitandukanye kugira ngo abatutsi byibura bazaba ari bo babaye ibitambo ntihazagira abandi bongera kwicwa bazira ubusa murakoze nizeye ko ubutumwa bwanjye buzumvikana nk'uko navuze n'icyo ashaka kumvikanisha nta kindi no kugaragaza ukuri kuri jenoside yakorewe abatutsi n'abasa nabo murakoze cyane tangira amaraso rero ntabwo arengaga byibura ngo we mugarukiye nkahanga ntabwo ushobora kugutandukana icyo gihe byasabaga kuba wambaye bote cyangwa ikintu ko imirango yabaga yuzuye cyangwa amasasu yari yuzuye hahanga ubwo hirya nirwo rumeze rugaragaza ibimenyetso neza murabona ibi byose ni uburyo ni zimwe muri strategi cyangwa se uburyo bwakoreshejwe mu kwica abatutsi bari bagerageje no kwikingirana ariko kuko byari ingufu nkahanga murabona amasasu yagiye agera hano murabona ni ibintu byinshi bigaragaza aha murahabona urabona hano bageragezaga no kurasa babaga baryamye ntayo bishuba nta guhitamo bari bafite bimwe rero mu bimenyetso biri aha ngaha bigaragara muranyihanganira nimubona nkandagiye kuri iyi myenda imyambaro abacu bari bambaye ni ukugira ngo mbahe ikimenyetso simusiga cy'uko hano byari bimeze yenda mwareba nk'iyi iyi nayo ni imisatsi y'abacu muriho murabibona ngiye gukandagiraho mu nyihanganire nimubibona hano murabibona hano iki ni kimwe mu bimenyetso byibura bigerageza kuba biraha aya ni amaraso niho yagarukiraga bafataga rero abana b'incuke cyangwa abana batoya muri rusange bakabakubita ku bikuta aya ni amaraso yageraga aha ngaha ni kimwe mu bimenyetso ariko uko iminsi ishira nk'uko mubibona hari ibimenyetso utashobora kuzaza ngo ubihasange mu myaka iri imbere nk'uko ibi ngibi igihe mpava kuri iyo tariki ya 21 z'ukwezi kwa 4/4 aha hose hari amaraso bigaragara ariko kuko itafari rishobora kuvaho umwanda cyangwa se rikuvuvuka cyangwa komoka ni ukuvuga ngo n'ibingibi mu myaka iri imbere cyangwa nyuma y'igihe runaka jye ntazi ushobora kuzaza ntubihasange ubwo rero ushobora kureba ibi ngibi ukagira ngo iyi myenda ukagira ngo ni ahandi bayikuye ariko siho ni ibyari biri aha ngaha ni ukuvuga ngo abo batari bacuje nibo bashoboraga kuba ibi ngibi biri aha ubu rero iki ni icyitegererezo ubundi amaraso yarazaga byibura akagera hano hejuru yaraharengaga hano iki ni icyitegererezo ni ikimenyetso yenda abantu bazareberaho kugira ngo abantu batazajya bagira ngo ni ibikabyo cyangwa ni amakabyo y'amuba ahandi na hariya niho mwahareba n'interahamwe zaje kugezaho cyangwa babaheza ngo ni b'abahutu navugaga murabona ko na hariya baharashe kandi bageze mu kiliziya cy'abarwibutso baraharasaga murabona ziriya ntoboro
nibyo rero dusaba abana batoya kuzajya badufasha kugira ngo babike amateka batazajya bashukwa ababyeyi babo bo barangiritse nk'uko nahoze mbivuga bati nahoze mvuga ko abacitse ku icumu babaho ku bwabo ariko bakabaho no ku bw'ababo bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 n'abana rero bakomoka mu miryango y'abakoze Jenoside nifuza yuko mbakangurira ko babaho ku bwabo bakabaho no ku bw'ababyeyi babo no ku bw'imiryango yabo yabuze ubumuntu muri 1994 ikamara Abatutsi.